vuga yuko ibyo ashinzwe ko byose abyemera ariko ko ari gusaba imbabazi ko bamugirira ikigongwe ko atazabyongera fata ku mavuta we akaza kuvuga ko atiteguye kuburana ko ashaka ko basubika urubanza rwe ibyo byose nuko byagenze ariko ariko kabajwe ne nikoga cyangwa ngo wigize agateba yorivu ntabwo nzi ko ndubyita aho ngaho ariko abantu umunsi wabo kwa kundi ngo harya ngo ntabwo umuntu yasimbuka ngo umunsi we simbizi ngo ntabwo usimbuka rwamubonye I don't know njye ndi kumva imigani kumana too much ntabwo nkira kuri abo bantu babiri nubwo bisa nk'ibiberekeye ko ariko uyu munsi hagiye kubaho kwa kundi umwe Hey guys, what's up? Mumeze mute, nanjye ndabumeze neza. Mbanje kubasuza mbifuriza muri Imana kumuze abane namwe nk'ibisanzwe nibone mugabo. Uyu munsi nagarutse with another interesting video with another breaking news. Uyu munsi nagarutse guys, muzere komeze neza mwese aho muri muherereye iburasirazuba iburengera bwaryo. Amajyepfo, amajyaruguru. Nizere ko mwese muri amahoro nizere ko mwese nyagasani akibatije ubuzima uburambe nizere ko mwese muri amahoro mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza niba nawe utameze neza bibaho cyane ntabwo twese twahora bimeze neza uyu munsi ni wowe je ni weekend ni umuturanyi wanjye ni umuturanyi wawe mbese like buri muntu wese afite umunsi we so rero umunsi ashobora kuba ari wawe ariko kubukira kureba ibi video hari ikizere Sorry, I'm not going to say you're going to need a mumadoka. I don't know when I'm going to miss him, but I'm a doka and I get me in Dura. I can't even fit him up in Shizukuns and a mumadoka. I could have a breaking news in Yinchi Zika Matriza Gukora and I get home. So, we must now go to say we must start keeping out to Nimus because Quatrum Harurubanza, Gua Fatakumavuta, Gua Missy, Muheto Divine. Aho Miss Metodivine yasabye imbabazi akavuga yuko ibyo ashinzwe ko byose abyemera ariko ko ari gusaba imbabazi ko bamugirira ikigongwe ko atazabyongera fata ku mavuta we akaza kuvuga ko atiteguye kuburana ko ashaka ko basubika urubanza rwe ibyo byose nuko byagenze ariko ariko kabajwe ne nikoga cyangwa ngo wigize agateba yorivu ntabwo nzi ko ndubyita aho ngaho ariko abantu umunsi wabo kwa kundi ngo harya ngo ntabwo umuntu yasimbuka ngo umunsi we simbizi ngo ntabwo usimbuka rwamubonye I don't know njye ndi kumva imigani kumana too much ntabwo nkira kuri abo bantu babiri nubwo bisa nk'ibiberekeye ko ariko uyu munsi hagiye kubaho kwa kundi umuntu agiye kurura ibibazo umuntu bita yakamwana yakamwana bamuzi muramuzi kandi abantu bose mwaturutse abona turutse mushobora kuba muzi yakamwana cyane no kundusha yakamwana arifata ntabwo asanzwe ajya mu manza ntabwo sha ntabwo asanzwe ajya mu manza pe ku makuru make yamfite arifata ngo agiye kureba izo manza zombi agezeyo yasinze atera akavuye mu rukiko baramusigarana yego ntabwo mbyishimira ngo kibishwe no kwerekana yakamwana yafunzwe ariko nyine nawe reba fata ku mavuta arashinjwa gusangwamo ibiyobyabwenge guteza akavuyo muri rubanda kuvuga imvugo nyandagazi misi Muheto Divine arashinjwa gusinda akagonga agatwara arashinzwe kunywa inzoga zirengeje urugero akagonga agashaka gutoroka ikindi akabatwara nta cyangombwa cyo gutwara ibinyabiziga afite none yakamwana aragiye mu rukiko yigize mbese umuntu w'umutipe w'umujama nyine nawe agiye kumva ibibera mu nkiko hari simbizi no nyine like nijoro rye ryari ryageze agezeyo azamura amagambo asakuriza urukiko kandi mbese yakamwana yazize gutera akavuye cyangwa se imidugararo mu rukiko
kandi yanyweye nyine nyine mwicare mwumve icyo kintu yakamwana yazize murebe ukuntu ijoro ry'umuntu tayari mucika arifashe avuye yaba ntazi araza aje ku rukiko ahageze indura arayivuza nawe baramusigaranye so rero nkibaza nti ibintu biri kuba muri kubibona cyangwa abantu biri guca kubera iki ibintu byo ibintu by'inzoga ibintu by'ibiyobyabwenge se ibintu like ibi bintu bitanga biri gukomeza kurenga biri kurenga biri kugenda bisati simbizi kubera ko hane n'abandi benshi ejo bazafatwa nabyo umugani w'abantu bagiye batanga comment ku video na game posting hari byiza biri kurikirana n'ingi muri bwuza kumva yaje mbere y'ingi butuvugana repostinze abantu bagiye batara comment ngo natwe nuko tutarafatwa ariko natwe dukora bibi ngo yewe ni mababarire ngo misi muheto divine ngo ni mababarire ibintu nk'ibyo yes ntabwo babeshye nuko twese bataradukontrola twese dushyira ku murongo bashobora gusanga muheto atari we muntu wenyine wakoze rirakosa cyangwa se uri kurikora wenyine kuhogeze no sasanga n'undi muntu nawe ukiri gukora nk'ino muheto ari gukora kandi ahubwo nyuma yo kumenya yuko muheto ibintu ari kuzira hari abantu benshi mu bikora b'urubyiruko mbese nk'amwe muri kwigira muri isomo muri gukuramo isomo yuko mugomba gukomeza kwitwara nabi ngo namwe muzababarirwa muri gukuramo isomo ryo gukomeza kuvuga mwese ko murwaye depression ko ibintu byakomeye abantu bavuga bino bintu ntabwo muzi ibintu turimo turi muri depression ibintu byarakomeye isi ifite isi iri bize isi mwiyo murabibona mute nawe murabyumva ko abantu twagumije ko twagakwiye gukomeza kuririmba depression kandi ntacyo tuyihinduraho murumva ko twagakwiye like nyine murabyumva gute ni gute mubyumva murumva ariko icyakorwa mu rubyiruko kugeza ino saha ariko ari uwuhe mwanzuro twafata ari uwuhe burere twatanga murabyumva mute murumva twakomeza kugenda icyo dukandagiyeho duhirika tuvuga imvugo nyandagazi muri rubanda none mu ruhame twibasira abantu bamwe na bamwe tubatesha agaciro mbese twerekana ko nyine ya runaka afite depression ariko kusuge witegereje runaka ntabwo nako afite depression izo depression zanyu kuki muri kuzitera abantu bose ngaho bibaze urukiko ni ikintu kitaraho gukinira saye ni ikintu hagomba kubaho na buri muntu wese wakandagiye uzi ko abantu batazi ko mu rukiko hari n'imyambaro umuntu atambara mu rukiko uzi ko abantu batazi ko hari amagambo umuntu adakoresha mu rukiko none yakamwe narifashe yagiye kureba abantu b'abanyabyaha nka we mbese yagiye nawe agiye kureba ntibikiri uruvugirwa mu rukiko ese wenda afata ku mavuta wenda baramukatira burundu simbizi ese wenda muheto araza gusobanura ngo iki nyine nawe yagiye afite amatsiko kuko n'abantu bose bagiyeyo agezeyo ati nanjye ntabwo natanga ngomba gusigara hano hantu isi we isi ni mbi isi ni mbi ariko cyane cyane abayituye ni bo babi ibintu dukora ntabwo ari ibintu simbizi ariko reka ngire inama nkeya abantu b'urubyiruko cyane cyane nta muntu udafite depression nk'uko twabivugaga mbere ariko nta n'umuntu ukwiye nta muntu ukwiye kwirata ko afite depression ngo nagire ibyo yangiza nta n'umuntu hejuru y'amategeko ari miss muheto divine ntabwo ari hejuru y'amategeko afite amategeko nawe amuhana nubwo yaba ari miss rwanda afite amategeko amuhana ntabwo ari hejuru y'amategeko ibintu rero byanyu byo kuvuga ngo agomba gufungurwa dangora afungurwa dangora ngo afite guys niba ukeneye future nziza ukangira inama abantu urubyiruko cyane cyane uzaba ugomba kumuharanira ntabwo ngo uzaba ngo ntaho ajya ngo destiny yanjye ngo niba nararemewe kuba umukene ngo nzapfa n'umukene ntacyo nabihinduraho ngo niba nararemewe no haranira fayitinga abantu babone ko hari icyo ukora n'ibyanga bizange ariko hari ibyo wagerageje abantu bazavuge bati sha uyu mwana nubwo yapfapfanye ku munota wa nyuma ariko yari yaragerageje bazavuge bati sha uyu musore nubwo yapfapfanye ku munota wa nyuma yari yaragerageje ko reka guhereza abantu imbaraga zo kuvuga ko n'ubundi ntacyo wari kuvamo ntawe wari kuba we
mureke ibiyobyabwenge mureke inzoga ubundi kuba Kristo inzoga n'icyaha ku muryango nyarwanda inzoga ntabwo ari icyaha ariko munywe mu rugero tunywerese nagaruga mbere ivuzwe munywe mufate za vuba vuba mufate za kabu mufate abasare nibara abasare nibara pilote nibara abarobyi sinzi uko mujya mubyita ariko mureke kwicira ubuzima bwanyu kuko uko twari ubuzima bwawe nabi tuzaza twicare tukuvuge dukore izo views nazo zitaboneka tuzajya twicare tukuvuge tukumenye ntacyo turubihindureho ariko wowe hari rekodi kugiye kuba wafunzwe kubera ubusinzi ku myaka ya 20 n'ingahe ku myaka ya 30 n'ingahe even na 50 nta muntu ukwiye gufungwa ku myaka 50 kubera ko yanyweye ubundi gusinda njye mbifata nko kurya nk'uko umuntu arya cyane yageraho akaba yaruka akarwara ivuta akaruka cyangwa se akaba yatumba agaturishwana ubundi unyweye inzoga ushoboye ntabwo usinda unywere ahantu hari ngombwa nta muntu ugucishamo ijisho kuko abantu baranywa kandi inzoga nibaza ko nazo ziri mu muco nyarwanda kunywa ni ibisanzwe inzoga ni ikintu gisanzwe ariko still munywe mu rugero kandi munywe nk'abasirimu nk'uko tubabona musirimutse munanywa mu musirimu aho rero nyine ni inkuru yaje kubaha ni yayaka wacu umuvandimwe wacu witwa yaka mwese muzi mwese muramuzi ndaza gushyiraho n'udufoto twe tumwe na tumwe muturebe yaka nk'uko nabivuze mbere ndaza gushyira hano n'agatangazo ukagaragaza nyine like ukuntu byari bimeze yaka mwana w'iwacu yagiye mu rukiko agiye kureba ukuntu urubanza rwa muheto rwagenze n'urubanza rwa fata ku mavuta agezeyo ateza akajagari imidugararo mu rukiko kandi nabwo yari yasinze birengeje urugero none asigaye muri gereza ubwo rero tuzagenda tubabwira uko byagenze mukomeze mugire ibihe byiza turabakunda cyane kandi niba utarakora subscribe ikore kuko uri gushikwa n'utuntu twinshi isegonda rimwe ukiri kumva ibintu wareka uwikoze niwikoze thank you for that thank you so much mukomeze mubane n'amahoro y'imana mukomeze mugire ubuzima buzira umuze mukomeze mugire ubuzima busesuye burimo amahoro urukundo umunezero